quand vous allez dire, c'est-à-dire ça, Dieu, vous allez dire, si tu dis ça, tu tombes. Ahandi kambashimire nakoze nakoze murakarama kandi kambashimire nakabaje mbivanye ku mutima ngo mwarakoze mumfashe dukomere imana mashimenshi dukomere imana mashimenshi kandi andi mashi bagenzi mumfashe mbahe amashimenshi abakumbira abakimbiri bene wacu bo hirya no hino mu gihugu yeme mwarakoze bose badusengeye abaduhaye sapoti yose mwarakoze murakarama sindavuga byinshi ntakabaje ni Roza kuko bababwiye maje kwiyandikisha kandi akakaruru kari kuza niko karuru gakuru ni njye wufashe ibendera rya NIM kuko mutware kanyanguru yabivuze kandi koko abantu ba NIM kambabwire ntanyibagirwa benda kuza hano kuza bose kuko ubu ntandika kampeni nka kabageni iyo ndi kukampeni nka NRM ipasi hano ipasi yose yenda kuza ahangaha hanyuma ku munsi kutababwira na nyirigihugu azaza kubasaba karuru ka pasi ari kuza muzeyi w'ikigufira mu mirebere hose ahandi kuko bababwiye mureke nicishije bugufi imbere yanyu mbashimire mwese kandi nshimire abakumbira mwarakoze kunsekura mwarakoze kumpanagura amarira mwarakoze murakarama bagenzi bange kanjyane n'ukumugisha ubwo gushimira abo nari mpagaze nabo twari duhagaze turi abagore inkwatamata abo utarasubiza inyuma 13 ariko imana iguma irakora ibitangaza turavanaho dusigara turi abagore 8 kandi aho ndikuvugira kuko twavuye kwa perezidenti yaratubwiye ati dore rero murebe musaba mutagizemo akanya mumutunge mutye kuza kukipina mwese mugasapoti mukipina nicyo ndigusaba abafumbira bagenzi ndigusaba ngo tureke kwiyanduranya tureke kwamenya n'abavandimwe n'ubundi n'abaturage mureke dusapoti ikipina cyacu cya NRM murukumba bagenzi banjye dusapoti ikipina cyacu cya NRM abari kuza ahandi birabareba ariko njyewe ndigusaba abafumbira ngo mureke twese dufatire hamwe muri kureba aho tumaze kwiyandikishiriza hariho ibibina bya FDC gitubanze hariho abantu ku gitubanze nabo ni abana bacu ariko abakumbira turangwa no gusapotinga muvumenti 100% ijana ku ijana nibyo turi gushaka sapoti yacu ya NRM sapoti yacu ya pate yacu kandi nubone iyo mugisha ngo munyemerere nsabe abayobozi bacu badukuriye mu nzego zose mureke tufatanye hamwe twese twubake gisoro yacu tureke kurwana turi gupfubusa abakumbira dukeneye amajyambere abakumbira dukeneye abantu bacu kandi turwanye ubukene dushaka abana bacu ngo basome dushaka amatwariro meza dushaka imihare myiza abo nibwo majyambere dushaka kandi gusaba abantu bose niba hariho icyatumye umutima wawe utanezerwa cyangwa se wavugiriye nabi muri kano karuru ndi gusaba imbabazi bakabageni roza ngo mumbabarire bagenzi ariko mureke dufatanye hamwe twese twubake gisoro yacu amajyambere ntabwo bwaza muri gisoro hariho kurwanagana kw'abayobozi n'abaturage namwe kuko nibo abatuyobora barwanye benshi n'abaturage ntabwo tuzagira amahoro kandi kubasaba nicishije bugufi imbere yanyu ngo mureke dufatanye twese hamwe mureke dushyire ibya dutandukanye iruhande hanyuma twese dufate iya mbere dushyire gisoro yacu imbere tuzamure gisoro yacu tuzane amajyambere muri gisoro yacu umufumbira akazi umukimiri ahari hose amererwe neza ahandi anongere mbashimire hari abaje kare mu gitondo kuva mu gitondo karekare izuba ryabataranguye ariko mutagira ikibazo dufite ingora ntibushaka kugira ngo twifatanye twese kuko twavuye mu magomora mwese buri muntu ari uko yasubirayo ntawe urava mu nzira ntawe uragenda ari guhungabana mu nzira mwese dufite ingora yo kugira ngo mwese murebe uko mwasubirayo iwanyu kandi kubasaba mwakagira imana mwe ni ukuryamira amajanja hasigaye iminsi mike yanjye 10 gusa tukarangiza akaruru tuzaza hano tuje gushima iyi ntambwe ya mbere
ariki ntambwe nyayo nyakuri ikuza imisi 14 so ubu turi kugushima kuko ntako kubise tugashimira imana ariko ndi kubasaba ngo nyaburamwe akaruru nyako kariho kakujana mu parliament kagukwezesha ku nshingano yo mwanje yo mushakira mu ngereho na imisi 14 so ndi kubasaba tutazidadungabanya tutagira ibidusitaza kuko bivuze ababa wasitaye twarabavuze nabi twarabavugiye nabi mu by'akaruru mumbabarire ku ruhande rw'abagore bose na nitsinge nabo uko kazi umunani so ndi kubasaba imbabazi nakabagenirozi ahandi mipuriza kugwa neza ni gusaba ngabaguye kure nyaburamwe tugiye ko twacisha muri make kwa masaka ari kugenda kugira ngo mubone uko mwasubirayo kandi mureke nshimire abayobozi b'ikibina cya NRM bamwe nibwo bataraha ariko bagize urukiko rukomeye batumye bagenda mu rukiko ntungamo cyangwa se barahangaha kuko nkuko nababwiye ubu ntawungirika kw'abageni wa wundi ubu ndibagara hano mu kibina cya NRM so aba NRM bose hari ba MPs hari n'abandi bayobozi bose mu gufatanya nabo ariko igihe kigiye kugera tugiye kuronshinga iyi kampeyini ofishiyale tuzabatumira mwese tuzabararika mwese muzaza mubwuzuye turi kuronshinga kampeyini yacu ofishiyale ubu twiyandikishije ariko kampeyini kuronshinga kuri mu maso kugira ngo ab'i Kampala ni bagiye kuzadukorera porogaramu ahandi kakabageni roza mureke mbashimire mbivanye ku mutima mbapfukamire bagenzi banjye Amasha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 m